Rubwiryoshya njya mu Busuwisi no mu Bubirigi. Nsigaye ndi nk'umuzungu, nsigaye nitwa Paturo, nsigaye ndi umusirimu, nsigaye ndi nk'umuzungu, nsigaye ndi umusirimu, nsigaye nitwa Paturo. Abana banjye, dore ko mfite babiri gusa nk'abazungu, Koroja na Korodine. Jyewe ubwanjye ndetse na madamu Mone Kuse, twese twarabatijwe, tujya mu misa iteka twambaye neza, twarasirimutse, abana bari imbere, ngendana na madamu dufatanya.